Ari bo basanganiye mwene data Branham mbere na mbere, ariko Él las describió yabonye hari itsinda ry'inkumi ziruka zimuganaho. Hariya basobanura ko bari bafite imisatsi miremire n'amakanzu maremare. Bose bagaragaraga ku maso banezerewe, bishimye. Nuko nyuma haje kugaragara itsinda ry'urubyiruko rwinshi. Urumva, bari abagore. Acá en la Ndetse kandi hariya muri dimansiyo ya gatandatu naho bamusanganiye ari aba mbere. Hano ku isi barazinduka naho, ariko na hariya bazinduka kurusha abagabo nanone. Estaban ellas Uko niko byari biri mu kuza kwa mbere, bari bazindutse, bahageze kare hariya. La primera. Harya hari Mariya, ntibabyumva, niwe wabanjije kuhagera. En la resurrección, None se ubwo bizagenda bite mu muzuko? las mujeres. Nuko rero icyaduha Imana igahesha umugisha abagore, ndetse kandi bamenye ko Van a regresar n'abagiye bazagaruka. glorificado y eterno. Bazagaruka muri iriya mibiri y'iteka kandi ihawe ubwiza twasezeranijwe twebwe twese. Para hoy.